Nkuko ikiganiro cyacu cyitwa twigishe gusenga ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Wina Roho Mutagatifu usanga imitima wakwemera bagukunde wohereza Roho wawe byose bibe bishya n'isi zabone guhinduka dusabe Mana wamenyesha wakwemera Roho Mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifumure dutungure duhe none tubabare ibicumuro byacu nkuko natwe tubabare abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen tugwa ikaze rero muri studio za Pacis TV nakibwira abakurikiye Pacis TV ubundi tugakomeza n'ikiganiro cyacu nitwa Uwizeye Imana Silvani ndi umuyobozi w'inama y'igihugu y'ivugururwa muri Roho Mutagatifu mu Rwanda ndi umukarisimatike kuva mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu ndubatse nsengera mu ikoraniro ry'Inyamirambo kuri paruwasi ntuvere ibyenge byo bihagije urakoze cyane twabatumye rero mu kiganiro cyacu twigishe gusenga niko biri koko tugira ngo dufatanye kumenya ndetse no kunguka bimwe tutazi kubijyanye n'ivugururwa muri Roho Mutagatifu mutubwiye ko musengera mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu ese ivugururwa muri Roho Mutagatifu byaba bishatse kuvuga iki ivugwa muri Roho Mutagatifu bimenyerewe ko aba senga muri bibumbi bivugwa muri Roho Mutagatifu babita abakarismatike ivugwa muri Roho Mutagatifu rero cyangwa se abakarismatike dukunze kubitandukanya n'imiryango isanzwe kubera ko tubifata ko ari nk'icyo nk'ikinyotera nk'umuriro nk'urumuri se ruba ruri mu muntu noneho umuntu agasenga muri uwo mwuka niyo mpamvu bavuga ivugururwa muri Roho Mutagatifu ni uburyo bw'imisengere ni uburyo bw'imibereho ya gikristu ariko noneho umuntu akabaho yihariye Roho Mutagatifu kugira ngo amuyobore mu byo akora byose mu rwego rwo gusenga no mu rwego rwo kwitagatifuza urakoze cyane ese mwaba mufite iki kibatandukanya n'indi miryango ya Gisiyo Gatolika dufite imiryango ya Gisiyo Gatolika myinshi hano mu Rwanda ariko usanga buri muryango ufite umwihariko wawo ni uhe mwihariko wanyu mwebwe bivuga abanyengabire karisme abanyengabire noneho ubwo imisengere yacu by'umwihariko dukoresha amasengesho isengesho riraswa noneho ubwo iyo mwihariko wacu rero nta nubwo ari umwihariko wacu gusa ahubwo n'uburyo kiriziya cyangwa se abakristu uteguye gusenga yifashisha isengesho rimuvuye ku mutima akarizamura noneho niyo turi kumwe usanga twibana kuri ubwo buryo bwo gusenga turaza kubigarukaho mu kanya ugasanga rero nicyo kintu cy'umwihariko dufite n'uburyo bw'imitegurire yacu mu isengesho usanga haba harimo inuma ikimenyetso cya Roho Mutagatifu hakabaho amabara aranga Pentecosti Roho Mutagatifu ni ibintu bifite aho bihuriye na Pentecosti ariyo mpamvu nko ku munsi mukuru wa Pentecosti tuba twariteguye noneho ugasanga uyu munsi turawizihiza ku buryo bw'umwihariko ariko by'umwihariko usanga ibyacu bigana kuri kiriziya y'intangiriro hahandi wasangaga abantu bahura basenga
kandi noneho ba bagasangira ku byo batunze naho ngo tugenda tuganisha mu mikarismatike. Urakoze cyane, mutubwiye ko mufite ikirango aricyo icyo ngicyo wambaye. Ese icyo kirango cyaba gikoreshwa mu gihe mu masengesho cyangwa no mu gihe gisanzwe umuntu ashobora kucyambara? Kugeza ubu ngubu amabwiriza twihaye cyangwa twatanze ajyanye n'imyambarire y'iki kirango y'ifurari ni mu gihe habaye isengesho cyangwa se andi mahudo nyine y'abakarismatike atari igihe cyose cyangwa se ikindi gihe abayobozi bagennye babona ko ari ngombwa cyangwa se n'ubuyobozi bwa kiliziya bwavuze buti imiryango ya Gasiyo Gatolika mwambare ibirango byanyu. Murakoze cyane, mutubwiye ko mugira uburyo musengamo kandi mugasenga muganisha kuri Roho Mutagatifu nkuko mumaze kubitubwira. Ariko se mwaba mufite amatsinda y'amasengesho byaba byubakitse bite? Kuko tuzi ko ahandi tugenda umuntu akakubwira ati twebwe dufite amatsinda adufasha gusenga, duhura igihe iki n'iki ku masaha ya naya tugahurira hamwe tugakora isengesho. Etse nkamwe musengera mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu ibijyanye n'amatsinda inda yisengesho yabakorwa te muri karismatike? Yego, amatsinda yisengesho tubimenyereye ku mvugo ikoraniro. Ubwo ni amakoraniro y'abasenga. Ubundi ivugurwa muri Roho Mutagatifu rigira ibice byinshi uko babona amakominote, ariko abakarismatike abatumiye kwa karismatike ari nabo mpagarariye bagira amakoraniro akenshi. Kubera ko dukorera muri kiliziya usanga ikoraniro riba riri kuri santrali, noneho akagira urwego ruyahuza rwo kuri paruwase ku buryo amasantrali yibumbiye muri iyo paruwase agira ahurira kuri iyo paruwase akaba urwego rwa paruwase rw'ivugururwa muri Roho Mutagatifu. Ubwo rero ayo matsinda akorwa mu rwego rw'amasantrale, ndetse naho hari amasikirizare cyangwa se n'ahandi usanga naho ayo makoraniro ariho. Nyuma y'urwego rwa paruwasi rero, ubwo iyo inzego za paruwasi ziri hamwe ziri mu rwego rwa diyoseze, urwego rwa diyoseze zikajya hamwe zikarema urwego rw'igihugu no ku rwego rwa Afurika no ku rwego rw'isi. Urakoze cyane. Turi kugaruka rero ku bijyanye n'uburyo mukora amatsinda, mukoramo amasengesho. Ese ayo matsinda uburyo yubakitse kuri paruwasi mwamufite? Hanyuma urwego rwa paruwasi rero ndetse n'izindi nzego zisumbuye, nigeze kuvuga ko ku rwego rwa paruwasi ujya ku rwa diyoseze, ariko no mu ma zone pastorale cyangwa se amadoyene, aho bavuga amadoyene aho niho haba hari urwego. Ku makoraniro rero byibuze ni rimwe mu cyumweru, hanyuma ku rwego rwa paruwasi bakora icyo twita ubumwe, bakagena umunsi w'ubumwe uba hari aho bawugira nka buri gihembwe rimwe mu mwaka se cyangwa kabiri. Noneho ubwo icyo nicyo gihe bahura basenga nk'uko rwa paruwase cyo habaye izindi gahunda zidasanzwe, habaye nk'urugendo rw'isenderezwa cyangwa se ibyiciro runaka byahuye, habaho ibyiciro by'urubyiruko, ibyiciro by'abashatse. Iyo bahuye gutyo nirwo bashobora gukora n'amakoraniro, ariko muri rusange ni uko nguko bigenda. Urakoze cyane. Nta munsi waba uriho uzwi umwe mu cyumweru, wenda abantu baba bazi nk'abakristo bakavuga bati uyu munsi ni uwo abantu basengera mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu? Uwo munsi ntawo ubaho, ugenwa n'abagize iryo koraniro bo ubwabo, baricara bakumvikana ku munsi babona wabanegera bashobora guhuriraho, noneho bagahura bagasenga. Akenshi aba ari ku minsi y'imibyizi. Urakoze cyane nshuti bakunzi mukurikiye Patrice TV. Turi muri cya kiganiro twigishe gusenga, aho turi kumwe n'umutumirwa usengera mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu, bamwe tuzi ku izina ry'abakarismatike. Aradusangiza ku bijyanye n'isengesho ry'umukarismatike. Dukomeje rero mu kiganiro cyacu, mwaduha muri make uburyo ki isengesho ryanyu ryubakitse mukorera muri ayo makoraniro, nk'uko mumaze kubitubwira ko mufite amakoraniro atandukanye, haba ari kuri paruwase, santrale cyangwa
cyangwa se no ku rwego rw'igihugu niba hari uburyo isengesho ryanyu ryaba ryubakitse muhuriramo mukora nkamwe musengera mwivugurwa muri Roho Mutagatifu isengesho ryacu rigaruka cyane ku gusingiza Imana nkuko nigeze kubivuga dusingiza Imana mu butatu butagatifu tugasingiza buri mu person ukwe tuziko Imana Data mu isezerano rya kera uko yigaragaje uko yiyeretse abasekuruza bacu noneho iremwa rya muntu tugasingiza Imana Data dutangarira uburyo isi iremye uburyo muntu ariho uburyo urukundo rutangaje Imana yakunze muntu noneho tugasingiza mu persona Yesu Kristo wigaragaje mu gucungura muntu uburyo akiza uburyo akizaga n'ubu ngubu akiza turabibona biragaragara mu mahuriro no mu masengesho aba yateguwe ngira ngo murabizi tugasigiza Roho Mutagatifu Roho Mutagatifu nk'imbaraga za Kiliziya washinze Kiliziya ubwiriza abahanu wabwirije abahanuzi ubwiriza intumwa ubwiriza abakristo kandi uruhare rwe mbese tukarutangarira kandi tukamusingiza noneho hakaza kuba igihe dusingiza ubutatu butagatifu ubutatu butagatifu igihe kimwe murabibona mwiremwa noneho duhange muntu mu ishusho ryacu mu misusire yacu icyo gihe rero tugira igice cyo gusingiza ubutatu butagatifu ariko tukagira n'igihe ibyo bice bikadutegurira kwirekurira Roho Mutagatifu tukamutabaza noneho tugatega amatwi kugira ngo Roho Mutagatifu avuge tumutega amatwi twumve icyo atubwira buri wese agatega amatwi tuba twamubwiye kenshi kandi twateguye imitima noneho tukirekura kugira ngo nawe tumutega amatwi twumve icyo atubwira nyuma yaho rero nabwo ntabwo twibagirwa ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana turarisomirwa tukarishyitsa ku mutima noneho uwateguwe umwe mu bateguwe akaza kuri dusangiza kandi imbaraga nke zacu tugasabira abandi dufite ku mutima noneho tukaza no kugira igice cyo kwiyambaza Bikira Mariya mubyeyi Bikira Mariya tumuha umwanya cyane mu ikoraniro karisimatike noneho tukamwiyambaza kugira ngo adusabire byose tubimushyikiriza kugira ngo tuba twumva twakoranye urugendo muri iryo sengesho noneho tukamuhagira umwanya kugira ngo adusabire nyuma yaho rero habaho kwakira ubutumwa twakira n'abashyitsi badusuye wa mugambi tuba tuwufite twawuhawe hanyuma akaho kwakira ubutumwa tugasoza isengesho akenshi dusoza n'isengesho rya Dawe uri mu ijuru iriya sengesho turi agaciro cyane kuko Yesu yara igintumwa zamubwira twigishe gusenga yaravuze ati mujye musenga mugira muti Dawe uri mu ijuru kwa kundi nyerere imeze natwe iryo sengesho turigarukaho cyane ku buryo turisoresha igice cy'isengesho mbere yo kwakira n'ubundi buto urakoze cyane Sylvani ariko se nakibaza nti ubwo buryo mudusangije isengesho ryanyu ryubakitse niko abasengera mu ivugurwa muri Roho Mutagatifu ryaba ryubakitse ahantu hose ahantu hose mu by'ukuri navuze rusange ariko iyo rusange niko imeze kuko tujya tugira n'igihe cyo guhugurana hanyuma tukibukiranya ubwo nk'iyo abantu babe kuri rwa paruwase amakoraniro yose yahuye bwa buryo bwabo bahurira bwo gusenga noneho babushyira hamwe bakabwumva paruwase yose yateranye izo nayo yahura isengesho rikaba nibyo bakabyumva izo yose yateranye kuri dosiye zikagenda gutyo ku rwego rw'igihugu rukagenda gutyo dukunze kuhurira hamwe tuwita wa mbere wa Pentecosti mbere
twajyaga tugiye hajyaga haba umunsi wakonje kuri Pentecost nibwo twahuraga noneho ingwe nyuma yaho duhura kuwa gatandatu ukurikira Pentecost kuko Pentecost nkuko nabivuze ifite ikivuze mvugo muri wo mutagatifu ubwo rero nabwo dushyira hamwe isengesho tugasenga bwa buryo rero dufite duhura bwo gusenga n'ubundi tukabukoresha buri wese akabona ko ari umuyoboro wivuga muri mutagatifu rigenderaho mu rwego rw'isengesho mbese rikorwa kimwe urakoze cyane nshuti bakunzi mukurikiye Patrice TV rero muri kumva umutumirwa wacu Silvani uburyo ari kutuganirira ndetse atwungura byinshi ku bijyanye n'isengesho rikorerwa mu bakarisimatike abo twita abasengera mu ivugururwa muri roho mutagatifu ndizera ntashidikanya ko rero abari bafite bimwe mu bibazo nk'ibyo nange nari mfite turi kugenda tubonera hano ibisubizo Silvani rero tuda tinze urabona muri iyi minsi turi mu bihe byo kwirinda coronavirus naho nk'ibyaba byarabaye intandaro yo kugwa nibuhe buryo mwaba mwarateguyemo mukora isengesho ryanyu muri ibi bihe aho abantu batagihurira muri ayo bakoraniro nk'uko watubwiye hayo matsinda y'abasenga urabizi ko ntabwo tugihura ese mwaba mwarubatse uburyo mukoramo iryo sengesho ryanyu kugira ngo ejo bitazaba intandaro yo kuva mu bukristo murakoze muri rusange iyo habaye ikintu runaka tugira amabwiriza dutanga kandi kuri buri rwego uhere ku rwego rwa base kugera ku rwego rw'igihugu tuba dufite abayobozi bacu bahumuniye ubwo rero baradufasha ku rwego rw'isengesho kandi bakaduherekeza igihe rero iki cyorezo leta y'u Rwanda ya garagazaga ko cyaje mu Rwanda kandi ko tugomba kugira imyitwarire idasanzwe tugendeye ku ngamba nyine zari zashyizweho natwe muri karisomatike hatanzwe amabwiriza yo kugira ngo bwa bumwe dusanganywe nk'ikoraniro nyine abantu basenga twitana abavandimwe buri koraniro rimenye imibereho ya buri mukarisomatike imibereho mbere na mbere ku rwego rwa roho ubwo ku rwego rwa roho rero ese hari abantu ukuriye iryo tsinda akagenda abasha kumenya imibereho ya buri mukarisomatike mu rwego rw'iryo tsinda noneho bigasangizwa ikoranira abantu bakabimenya ku buryo hari amakoraniro amwe namwe bagira batya umunsi w'isengesho n'ubundi ugakomeza ukabaho hanyuma bakagira igihe cyo gusingiza Imana bagasingiza Imana abafite WhatsApp bakabikoresha ukabona bagiye basangira amagambo noneho abatayafite nabwo bakaba bazi ko hari ibice by'ingenzi biraza kuba bihari hari wateguye inyigisho uri witange hanyuma akaza kugira uburyo ayo nyigisho iza kwakirwa hagatangwa amatangazo abashinzwe kuyatanga nabo bakayatanga akaza kugera kuri buri muntu mbese baba bafite uburyo bwo guhererekanya amakuru n'urugero rw'umuntu rusange twibazaga ku bijyanye n'isengesho niba hari uburyo mwubatse mukomeza gukoramo isengesho muri iki gihe amakoraniro atari yemerewe guhurwa mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nk'uko rero nari mbivuze ubwo wa munsi w'isengesho navugaga amakoraniro areba icyo yakora gishoboka birumvikana ko guhurira hamwe niba byakunze ariko nk'ijambo ry'Imana birashoboka bakarihererekanya kuri telefone bakarihererekanya kuri zino mbuga za WhatsApp bakaganira bose bakakira iryo jambo ry'Imana ryabateguriwe ndetse n'inyigisho igendana n'uwo munsi n'amatangazo abayobozi bateguye akagenda agera ku bantu ku buryo buri mukarisomatike yumva ko ubuzima bukomeza ko abavandimwe bamutekereza kandi ko tukagenda duhana amagambo yo guhumurizanya gutyo urakoze cyane mwabyumvise rero ko no muri iyi minsi yo kwirinda COVID-19 abakarisimatike basengera mu ivugurwa muri roho mutagatifu ntabwo batengushye mu gukora isengesho ryabo nk'uko umuvandimwe abitusangije atubwiye ko babashije gukora imbuga nkoranyambaga basangiriraho ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ariko nakibaza nti kugira ngo umuntu abe umukarisimatike mu gihe yumva yagize inyota yo kuba yafatanya namwe iri sengesho tumaze gusobanukirwa uburyo isengesho
isengesho ry'umukarisimatiki usengera mu ivugurwa muri wo mutagatifu ryubatse bisaba iki kugira ngo umukristo usanzwe abe yaza mu isengesho ryanyu yakoze cyane nta kintu bisaba n'ubushake uraza noneho ubunzi wo gusenga ubuhari amarembo bakinguye buri wese arinjira agasenga noneho ikintu dukunda gukora cy'umwihariko tugira ama ubugabuzi bw'imirimo ubugabuzi rero tugira ubugabuzi twita ministeri ishinzwe liturujiya niyo igenda muri babavandimwe b'abakarisomatike ikareba ko umukarisomatike urimo yahawe amasakramentu yose yahawe amasakramentu y'ibanze kugera niba adafungiwe amasakramentu noneho iyo rero harimo ikibazo nk'icyo ngicyo nibwo baherekeza umuntu kugira ngo bamugeze kuri rwa rwego rw'umukristo wemewe niko nabivuga kuko umukristo wemewe ntuhabwa amasakramentu ubwo rero navuga ko buri wese aba yemerewe kwinjira ariko noneho akabaho gukurikira aba batujuje ibisabwa kiliziya kugira ngo mbese umukristo abe ari umukristo nyine gatolika wuzuye udafite imiziro bitandukanye rero na komunote zindi kuko zo ziba zifite uburyo zakira abantu bakora urugendo rwo kwinjira gutyo gutyo ariko twebwe imiryango ifunguye buri wese aba ashobora kwinjira tukamwakira tugafatanya mu isengesho Shuti bakunzi bakurikiye Pacis TV rero turi muri cya kiganiro dutoze gusenga aho turi kumwe na Silvani usengera mu ivugurwa muri wa mutagatifu tuzi kuba karisimatike mwabyumvise ko umuntu wese wagira inyota yo kwegera abavandimwe basengera mu ivugurwa muri wa mutagatifu yuzuza ibyangombwa kiliziya imusaba nk'umukristo kuko ni umuryango mu miryango igize imiryango ya Action Gatolika Silve twaganiriye ndabyumva koko kandi ni byiza biranaryoshye kuko nanjye hari byo najyaga nibaza ariko ndi kugenda bonera ibisubizo ariko se tumaze kuganira ikiganiro kimeze gutya dutoze gusenga mukaduha incamake isengesho ry'umuntu sengera mu muryango wanyu ese ni butumwa ki mwagenera abakurikiye Pacis TV muri aka kanya harabo mamusenga naba baracitse intege bakagwa harabandi baba bumva bitabafasheho bumva kujya mu muryango wa Action Gatolika ntacyo bimubwiye ese mwabafashisha iki mukurikije icyo mwebwe muvoma muri ayo matsinda musengeramo muri ayo makoraniro yanyu cyangwa se muri uko guhura kwanyu mukora amasengesho murakoze cyane nkurikije uburyo karisomatike yanyubatse nasaba buri wese kuba umukarisomatike ariko kuba umukarisomatike nta nubwo muri rusange nta nubwo ari ikintu wenda tuvuga ngo nabasengeramo gusa ahubwo buri mukristo mu misengere ye iyo yemera kuyoborwa n'uwo mutagatifu nk'uko nigeze kubivuga aba ari umukarisimatike ndetse nyir'ubutungane papa we yaduhaye n'ubutumwa avuga ati mwigisha abantu kumenya gusingiza imana kuko we avuga ko gusingiza imana ati ni nko guhumeka bigeranye no guhumeka gusingiza imana ni uguhumeka ku mukristo murero mufasha abantu gusingiza imana ubwo rero ubutumwa natanga ku bakristo muri rusange n'ubwo ngubwo ba twemera tuyoborwa n'uwo mutagatifu kuko umuntu wasenze umuntu
wa winje mikwaniro aho avugurwa no mutagatifu iyo atakiri mu karismatike iyo atakiboneka abayumva yaratakaje byinshi tujya tubiganira duhana ubuhamya uba wumva waratakaje byinshi ku buryo biba byihutirwa kongera kubyuka kugaruka kugira ngo tukomeze dusingize bana umunaka yibonera umwanya n'uburyo ese Sylvie tugarutse kuri ubwo butumwa mwageneraga aba bagize intege nke wenda bakava mu muhamagaro nkabo bari mu miryango ya Gisho Gatolika bakaba baracitse intege ese nkamwe mu gifite akabaraga ko kuba mu kibarizwa muri iyo miryango mwabafasha iki akoze cyane mu miryango yose muri rusange tuziko uburyo kiriziya idutegurira aho ikwaniro rya rusange ryo ku cyumwe ryo abakristo bose iryo ngiryo riradufasha cyane ariko ni na ngombwa ko buri mukristo agira umuryango wa Gisho Gatolika ajyamo kugira ngo abone umwanya wo gutekereza kuri bwa bukristo bwe abone umwanya wo kuganirizwa no kuganira kuri bwa bukristo bwe noneho bimubera impamvu yo gutera indi ntambwe ntaje asenga gusa ku cyumweru kuko twebwe niyo turimo gusenga tugenda dushishikaza abantu kugira isengesho ry'umwihariko ni nabyo bituma umukristo agenda atera intambwe kuko guhura gutekereza guhura n'Imana ku cyumweru gusa ntabwo bihagije ni ngombwa rero ko abantu bihutira abakristo bihutira kujya muri ya miryango ya Gatolika bakajya baba hafi yayo bakora ubwo butumwa nk'uko kiriziya ibidusaba bitanga nk'uko kiriziya ibidusaba kandi tugomba kwiyubaka kandi basenga barushaho guhura n'Imana urakoze cyane ku butumwa bwiza ugeneye ababa bafite intege nke mu bijyanye n'isengesho cyangwa se bagize intege nke bakava mu miryango ya Gisho Gatolika babarizwagamo ariko kandi twakibaza tuti mwatubwiye ko mu isengesho ryanyu mukora isengesho mugira igice cyo gusingiza Imana ntabwo mushobora kudusangiza gato ku buryo icyo gice cyo gusingiza Imana gikorwa ese yaba ari indirimbo ari indirimbo mukatusangizaho n'abakurikiye Patrice TV bakumva uburyo biba bimeze. Murakoze. Mu gusingiza Imana rero ntabwo ari ibintu umuntu avana kure ahubwo ni ibintu biba bikurimo utekereza uburyo isi imeze uburyo imibereho imeze uburyo ubuzima buteye bikagutangaza ukazamura igisingizo. Ndagusingiza dawe kuko waremye isi n'ibiyituye nyagasani ibitubona n'ibitaboneka ibi byose niwe wabiremye ibyo byonyine bikaba igisingizo turagusingiza nyagasani ko ibihe bigenda bisimburana kandi byose ku neza ya muntu turagusingiza nyagasani ubwo n'uburyo nyine abantu bagenda bahererekanya ibisingizo turagusingiza nyagasani ko wateguriye muntu isi nziza noneho nyuma yo gutegura umuntu isi nziza ukayimushyiraho ukamuha ububasha bwo kuyitegeka bwo kuyigenga singizwa nyagasani noneho umupersona dusingize Yesu Kristo kuko muri bwa buryo yigaragaje nk'uko nabivugaga nyagasani Yesu uri urukundo singirizwa ko waje munsi ukishushanya na muntu kugira ngo umuntu umujandure mu nzarwe yasayemo y'icyaha ukamuha kugira isura y'abana b'Imana singizwa nyagasani Yesu singizwa ko weye kubabara kugira ngo tugire ubuzima singizwa nyagasani Yesu singizwa Roho Mutagatifu wowe udukoresha wowe utuma tugira imbaraga wowe udususurutsa singizwa Roho Mutagatifu singizwa wowe washinze kiriziya singizwa wowe wahaye abahanuzi ibyo bavuze singizwa Roho Mutagatifu singizwa wowe uduha imbaraga ukatubyutsa igihe twakonje ukaduha kunogerwa n'ubuzima kandi kubigaragara biba biboneka ko bwashariri singizwa Roho Mutagatifu gutyo gutyo
Urakoze cyane, arakoze cyane Sylvain ku gitekerezo cyiza, ku gisingizo cyiza adukoreye muri aka kanya, adusangiza ku bisingizo bikorerwa mu isengesho ryawo. Tugana ku musozo rero, niba hari n'ikindi mwaba mwibagiwe kubwira abakurikiye Patrice TV mwakibagezaho, ubundi tukagana ku musozo w'ikiganiro. Murakoze cyane. Mvuga ku makoraniro ya karismatike, nigeze kuvuga ko aba ashingiye ku masantrale, ariko haho n'amakoraniro ya karismatike aba aho abantu bahuriye. Muri gereza tugira amakoraniro ya karismatike, imfungwa zigahura zigasenga zigasingiza Imana zikumva kuri roho zirabohotse. Mu bigo by'amashuri tugira amakoraniro ya karismatike, aho abantu bahuriye ari n'amakoraniro ya karismatike aba ari ahantu abantu bakora akazi kamwe bagahura bakora ikoraniro karismatike, gutyo gutyo. Ubwo rero buri mukristo wese ni ngombwa ko agira aho asengera, kandi hakabaho no kubyutsanya, kuko tugomba kugenda dusindagizanya. Umukristo aho ari ahurira n'abandi akavuga ati twagiye duhura tukagira igihe cyo gusenga cyo gusingiza Imana. Na wa wundi wumva ari mu ntege nkeya, nkunze kubigiraho nk'abantu inama, wabona nk'umuntu umureba ukabona afite nk'ubuzima bumuremereye, ukavuga uti jya kwibuka ibyiza Imana yagukoreye, ugenda ubivuga ubivuga ubisubiramo ubisubiramo, bizaguha kwishima kandi bijyana umusaruro. Urakoze cyane nshuti bakunzi mukurikiye Patrice TV. Rero tuganye ku musozo w'iki kiganiro, dushimira cyane Sylvain Uwizeyimana, umuyobozi w'inama y'igihugu yivugururwa muri Roho Mutagatifu, ku kiganiro cyiza atugejejeho muri aka kanya. Reka dushimire namwe mwese mwari mukurikiye Patrice TV muri iki kiganiro, mwari kumwe n'Uwera Beatrice kuri Patrice TV. Mukomeze kunogerwa na gahunda Patrice TV yaduteguriye, naho ubutaha mugira amahoro. Oh,